mbiteguye yego tugahurira ahantu twabiteguye maze nk'iminsi ibiri mbyiteguye nta jambo na rimwe yavuga nabamwambitse ubusa ahubwo ngo azanyambika ubusa kunyambika ubusa nkamumesa nawe akamesa nzamwoza hanyuma mwambike neza uzafata umwanya woze Karegeya mwose urabyumva neza ntabwo akambika ubusa umuntu utazi ubwo rero nabunyambika nanjye nzabumwambika hanyuma niturangiza noneho twozanye nitumara gukaraba neza twambare duterane parufe wowe na Karegeya duterane parufe muzogana uzafata Karegeya umujyane muri dushe umukuremo dushobora kujya muri pisine azambara ubusa nanjye bwambare twambara ubusa twembi hanyuma tureba ahantu twogera imbyiro zituriho zose zari zo ku rurimi zari zo ku mutima ibitekerezo mu bwonko ku mutima byose tuzabikarabya uwo munsi biki tubabwiye ngo rero buriya twagiye ahantu twambara ubusa turoga turatsiritana tumaze gutsiritana nk'abagabo hanyuma twarambikanye tumaze kwambikana duterana parufe nyuma yaho twanyweye akantu turiya n'akantu Karegeya uzamurya akantu naza n'imikino Slim Jesus. Yes reka mbaye ikaze bakunzi bacu mbasuhuze mbifurize kugubwa neza aho muri mwese impande n'impande zitandukanye z'igihugu uyu munsi ndi kumwe na Pastor Claude Niyonzima Claude umeze neza Pastor meze neza musore mwiza bwana Slim Jesus nawe umeze ute meze fresh nanjye meze neza nahoze numva vibe ufite vibe hari vibe na vibe byose uri nabyo byose ndabifite vibe na myuka vibe na vibe biratandukanye biratandukanye nyakubahwa his excellence ejo bundi yabisuvuza ati ni abo bavuga bafite za vibe iyo myuka hari n'abafite ibyo bita vibrator ndakubwiza ukuri abakobwa benshi bagira ngo vibrator yego nahoze numva uri murasobanura amazina yawe kuri TV10 uri kubabwira uburyo amazina yawe kabisa uko bitandukanye Pastor yego muri iyi minsi rero tugiye kuganira ni mu gihe urimo urashinjwa uri gushinjwa ubugambanyi bukomeye kubera iki wagambaniye Magashi nicyo kibazo cya mbere tugiye guheraho ubwo kubera iki nagambaniye Magashi yego ntapfuye iki we na Magashi kugira ngo mugambanire ujye kwihuza na Karegeya ujya ahantu hari Ndahiro Valence Papi wa mugani wa Bosco Impa numvisha abikomozaho kuki wagambaniye afande wawe Magashi afande Magashi yego aremewe yego ntabwo namugambaniye kwihuza na Karegeya ntabwo namugambaniye dore ko atari jewe wari nyirubukwe atari jewe wari warongoye cyangwa se ngo mbe nashingije umukobwa cyangwa umuhungu nene natashye ubukwe nk'abandi bose yego Karegeya yari yatashye ubukwe Ndahiro Valence Papi yitwaga se w'umuhungu yego sibye ko umuhungu yakojeje isori noneho yakojeje agati mu ntozi neza yavuze ngo se wiwe arahari yego utari Ndahiro Valence Papi ariko ngo yaramutwitse ngo amaranga amezi 7 mu bitaro binyawe ibyo ni ibintu ngire ngo ni ikiganiro cyaba kirekire cyangwa se kihariye yego nabibonye kuri channel ya Minyawe Impa nanjye nabibonye ari kuvuga ku mubyeyi wiwe umubyara n'impamvu yafashe uriya akaba ariyo yita umubyeyi ndetse bikanamuriza cyane akarira mu bukwe ariko birababaje cyane ko wakora ubukwe wakora umunsi mukuru nk'uriya ababyeyi bawe banyabo badahari kandi bariho abantu bibaje batese ko yavuze ko afite nyina wabo mu Bugesera ku nyina wabo atari we yahaye igiseke cy'umubyeyi urumva nyine Minyawe burya yigeze no gukora ikiganiro kwa Yago yego avuga ubuzima bwe wumva ko nyine n'ubundi yakuze ari wenyine nubwo babaga bahari urumva umubyeyi wamutwitse nago papa wiwe yego nago yamwambika ingofero kandi yaramutwitse mu bwana bwe ndetse urumva ni nkuko nawe watwitse Magashi ujya gusuhuza Karegeya oya ibyo bitandukanye cyane mburiya rero njya numva bavuga hanze aha ngo nta mwanzi muri politike yego nta n'umukunzi muri politiki yego
no kuri iyi mihanda rero yego nta mwanzi w'iyi mihanda nta n'umukunzi w'iyi mihanda yego kuri iyi mihanda Nyiramagashi badushinja yuko ngo tuzengereje ngo itangazamakuru ry'umwuga urumva rero icyo gihe ntabwo nakoranye ikiganiro na Karegeya nk'umuntu wateguye kujya gukorana ikiganiro nawe yego nta nubwo nateganyaga ko nibuhure na Karegeya nibwira nawe ko ntiyateganyaga ko turi buhure ntabwo wicuza ko waramusuhuje oya ntabwo mbyicuza ahubwo ndicuza umwanya wanjye nataye mvugana nawe yego umusaba imbabazi oya ntabwo nasabye reka ntabwo ni sarendinga jewe uzaperereze naramubwiye ngo ni ibintu bisaba turiyunze aravuga ngo ntabwo twiyunze ntacyo twiyungaga ngo ntacyo twapfaga ngo ahubwo ngo ni imbabazi ndavuga ntoya uremera ko amagambo wavuze wabeshye isi yose oya wamuhaye ikiganza pastor ntuze ikiganza baza bumvise ikiganza babyita gusuhuzanya wamuhaye ikiganza aracyanga none se ikiganza ni imbabazi yavuze ngo nafata iki kiganza cya rukunsobanura impamvu kimaye uramusobanurira ndamusobanurira impamvu sinzongera kukuvugaho utamvuzeho niko namubwiye igihe ninkuvugaho biterwa n'ibyo nzakuvugaho yego wabyumvise neza ndavuga ni sinzongera kugutwika nkuko nawe uba wavuze urabyumva neza ahita asiga ngo wabyumvise neza ariko sinasabye imbabazi reka ntabwo nasarindinze uzamuperereza reka oya mbo namukoshereje mu buryo buri bwo bigaragara ko namukoshereje tuvuga nk'ubu nkamufata nkamwanduranyaho nkatangaza ikintu kuri Karegeya kitari cyo nanjye umutima wanjye urambwira ukankotorora. Karegeya aravuga ati uwo Pastor Claude nakomeza kunshotora agakomeza kumvugaho umunsi umwe nzazana irangamimerere rye adatinyuka kuvuga nzaza ndivuge sha ndi imbere y'Imana nanjye buse kabi nagiye kuvuga ngo ngira nkabi ariko nanone nabangize ariko reka mubwiye ngo ngira nkabi utazarizana cya cyubahiro cye kizaba cyaratakaye kizaba yagitakaje kuri social media bwa bunyangamugayo iryo rangamimerere rya gatatu iryo sezerano rya gatatu natarizana ngira nkabi azaba use navuga ngo iki oya reka ne kugira natarizana azaba kuri gutinya mo yaragukanza azaba ari umumotsi wo kuri social media kuri social media ariko narizana azaba ari umugabo w'inyangamugayo nkuko ari inyangamugayo ariko nataribona azaba ari umumotsi wo kuri social irangamimerere rya gatatu irangamimerere ariko uzi cyari cyo ndarizi uzi cyari cyo ahubwo se urarifite genda rifite irangamimerere urarifite warasezeranye yego urarifite irangamimerere ni umugabo cyangwa umugore wagiye wasezeranye byemewe n'amategeko usezeranye kabiri ubwo nuvuga ngo wasezeranye kabiri mu mategeko irangamimerere 3 wasezeranye 3 mu mategeko kandi ukabubana nabo bantu ko ari 3 kandi nago bishoboka ko umuntu iyo bavuze ngo ni umuntu ufite irangamimerere rirenze 3 nese hari umuntu ugira irangamimerere ubwo rirenze rimwe wabyumvise neza kuko irya mbere iyo ugiye gusinya irya kabiri irya mbere urabanza ukarikura nyine urumva nawe ibyo yavuze yarahubutse ururimi rwaramunyereranye umuntu wize cyane arabivuga kandi yarahubutse yaranyereye ko buri yavuga ngo ni umuntu utunze ni umuntu ufite irangamimerere rirenze 3 bivuze ngo ayo marangamimerere yose rero aracyarimo uburara hamwe kwa mbere kwa kabiri ukarara handi kwa gatatu kajya kuri indi ntago mu mategeko ya leta byemewe ntabwo byemewe yego ntabwo byemewe reka mu muco w'abayisilamu numva ko abayisilamu barabyemererwa nabo ntabwo byitwa irangamimerere abayisilamu kubera ko ntabwo leta yabasezeranya kabiri gatatu kuva wahura na Karegeya wiyemeje guhindura iki kuva nahura nawe niyemeje kubomora ugiye kuzajya ubomora nuvuga ngo inzira itaboneye nzayibomora inzira iboneye nzayiharurira umuhanda akosa gatoya umubomora
oya sinawe gusa nanjye ni inkosa azambomora yego twese ni papa nizeye ko atari bimwe bya nzova ariko urumva Karegeya ni umuntu w'umugabo Karegeya ni umuntu w'umugabo imyaka arimo ni imyaka yo gusaza yo gushyingiza akaba yatumira abantu bagataha ubukwe bw'umwana we cyangwa se nanjye ubwanjye byaba gutyo ariko noneho kandi gusagira ubwibone kandi ubwibone butari bwiza ntiyibona neza yibona nabi Bibiliya wa munyarwanda yaravuze ngo ubwibone bubanziriza kugwa Bibiliya ikavuga ngo uwibwira kahagaze yirinda atagwa konze ko abakobwa aribo bibona se cyangwa se abantu na Karegeya aribona urumva neza kuko urumva ntushobora kureba umuntu uguhaye icyubahiro ngo nurageza wiyambure icyo cyubahiro ndaza gukotinga ibyo yavuze mu kiganiro kuri TV10 Karegeya yaravuze ati akurusha uburere wemera ko akurusha uburere oya ntabwo bishoboka yarabyivugiye ntabwo bishoboka yaravuze ati pastor si twatongana kuko ni umuntu ndusha uburere ndetse nubwo akora umwuga namutanzemo ariko ni umuntu ndusha uburere rwose ntabwo ari umuntu twagirana ikibazo ntabwo andusha uburere kubera yuko umuntu ufite uburere ntabwo asubiramo amagambo yavuzwe n'ikigoryi ngo yongere yemeze amagambo yavuzwe n'ikigoryi ngo ayashyigikire ikigoryi ninde ni Manirakiza Theogene wa Ukwezi TV amagambo yari yavuze yari ay'ubugoryi Karegeya nawe ashyigikira amagambo y'ubugoryi yavuzwe n'ikigoryi urabyumva neza icyo gihe rero ntabwo icyo gihe Karegeya aba afite uburere ndamutse mwotinze amagambo nkayasubiramo nk'uko umuntu yayavuze icyo gihe ntabwo mba mfite uburere yari kuvuga ati Manirakiza yafashe abagabo batatu abita ibigoryi ko bakoreshwa ko aho wanze gutuma aho unaniwe kugera uhatuma ibigoryi rero ntabwo aba yafashe Magashi nkamwita ikigoryi ntaba yafashe Innocent nkamwita ikigoryi Innocent ni wa wundi bakunda kwita ngo ni kaboko ufite ubumuga bw'akaboko ntaba yafashe Pastor Claude nkamwita ikigoryi ahubwo yari gusesengura mu bundi buryo ariko atabatutse warangije rero ahita ashimangira amagambo yavuzwe na Tego wabyumvise neza urumva agiye kunyita ikigoryi kunyita ijambo niswe n'ikigarasha kunyita izina niswe n'ikigarasha ukarishyigikira icyo gihe mpita nk'ubomora ntitaye wowe waba uhoriwe n'igihagararo cyawe Theo se ni ikigarasha cyane ni ikigarasha wumvise ikiganiro yazanye cy'uwitwa Kayumba Christophe Dr Kayumba Christophe ntabwo nacyumvishe ni ikiganiro cyakozwe muri 2020 niba ari na rimwe na kabiri aho yasabaga Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda ngo itangazamakuru gusobanurira Abanyarwanda ndetse ngo leta y'u Rwanda ngo ikaganira n'ababandi ASBR ijambo wabyumvise babana b'abajenosideri baba mu Bubiligi mu Bufaransa mu Budage ibintu nk'ibyo byose asaba ngo leta y'u Rwanda ko ngo yahura nabo ngikabaganiriza wabyumvise neza ibyo mu yandi magambo byitwa ngo leta y'u Rwanda igomba gusarendingira intera hamwe n'abajenosideri n'ibigarasha cyo kiganiro yakizanye Theo yagisubije ku Kwezi TV nakibonye ntabwo ndaza kuza gufata umwanya mbirebe uyu Karegeya wera yewe bikubwiye nabibonye yego bwabibonye ubwo nta kibazo nese urumva rero ntabwo washyigikira umuntu umeze nk'uwo yego yazanye ribu Theo yazanyemo ribu avuga ko ribu yamuhohoteye avuga ko igisirikare cyamuhohoteye avuga ko IGP wa polisi Afande Felix Namuhoranyi ko yamutumye umupolisi ukomeye wabyumvise neza avuga ko polisi ya Muhanga yananiwe kumukiza imbwa z'umwapotre witwa Constantin ngo zariye ngo yananiye ngo yananiwe kumukiza ngo abarinzi b'umwapotre witwa Constantin aravuga ngo n'abasirikare bamurinda kandi mu by'ukuri bambaye imyambaro isanzwe nk'abazamu basanzwe kuko ku gipangu cyawe wafata umuzamu ukamuha amafaranga y'ukwezi ukamwishyura akaba umurinzi nk'uko tujya tubona ba Deben bafite ababawusa ba Bruce Melody bafite ababawusa ibintu nk'ibyo rero nk'uko nawe uzashaka umubawunsi ubutaha nujya ahantu uri buhure na Karegeya Karegeya ntabwo mutinya simusenga ntabwo mwambaza ntiyongere no kumugarura rwose ntabwo musenga simutinya simwambaza ntacyo musaba nta nicyo urumva
usenga wivugira ko singiwe sinkarabiwe sinamuzuru urye ibyo rero ntabwo ukwiye kuri ibyo turyihore uretse nciriritse gute ngo naguca bugufi ngo akwigishe nicyo nyine anyigisha ikisi akuyobora kwereka ibyo ugomba gukora patagumye muri SOS aho yigishaga abana muri SOS ya Byumbaza yaraje kukwigisha abana yaramaje kubigisha ahubwo atirekaze nawe akwigisha ubwo burere rero nabanza busubize iyo yabukuye abanza yigisha agace k'iwabo hanyuma icyitegererezo tukirebe buriya gihe reka nkubwire reka nkwize ukuri umuntu wese yego buriya ntureba nkubwire ijambo rimwe ndakumva buriya umuntu ntubona ko tugira abamutwara sibo yego mu mudugudu umuntu ugiye imbere y'abaturage umuntu abaturage 2 3 4 5 6 7 bahagarariye mwe bakamwamamaza bati turashaka tuyobora ku isibo ku mudugudu mu bujyanama bw'akagari muri nzego zinizi abaturage bakamujya inyuma uwo ni inyangamugayo yego hanyuma rero nago wabyumvise neza bureka nkubwise ukuri buriya umuyobozi wese uzabona yatowe n'abaturage bakamuhundagazaho amajwi yiwe yego uzajya umenya ngo uwo muntu ni inyangamugayo ashobora guhinduka bitewe n'uko abantu duhindagurika ariko umuntu watowe n'abaturage uzajya umwubaha umuntu abaturage batoye ugeze ku rwego rwo gutorwa niba buri umutwara sibo cyane niyo bagutora ngo ube umutwara sibo bayobora uri chef de classe icyo cyizere ubwacyo nicyo kubahwa Karegeya rero twakabaye tumubonamo nk'umuntu buriya Karegeya Chief Justice yari yamwubakiye izina wabyumvise neza mvuze nde Chief Justice yari yamwubakiye izina yambwiye ati Karegeya Omar ibiganiro byawe turabikurikira Karegeya Omar ibiganiro byawe tujya tubikurikira turabireba byubaka imiryango Karegeya rero mu buryo bwo kubaka umuryango wabyumvise neza hariya buriya yanga ubwiyunge wabyumvise neza yanga ubwiyunge bwawe nawe bwanjye nawe kubera yuko niwe wanyanduranyijeho ndamusubiza hariya rero nk'umuntu aba ari nawe ujya kumusaba imbabazi cyane mweretse ko murusha ubwiyunge wabyumvise neza namweretse ko ajya murusha ubwiyunge wakwereka ko bitamufasha wanyereka ko bitamufasha ariko ngo waramutunguye bivuze ngo rero buretse mubwire umuntu we yarivuze ngo maze muzajye mwumva ibyo mvuga ntimukarebe ibyo nkora hari mu myaka magana na magana noneho ngo padiri icyo gihe hari mu myaka magana na magana padiri rero ngo ari kuri aritari ngo arabwira ngo iyi ni evanjiri ntagatifu nk'uko yanditswe na Matayo hanyuma rero arangira avuga ngo muzajye mwumva ibyo mvuga ntimukarebe ibyo nkora nk'umuntu washimiwe na Chief Justice nyakubahwa Presidente w'urukiko rw'ikirenga akabwira Karegeya ngo Karegeya Omar ibiganiro ukora tujya tubireba turabibona uburyo ukora ibiganiro byunga imiryango hariya yari ko akubise igitego atsinze igitego wabyumvise neza ariko arangije yahise bizambya byose ahita byica biriya rero byerekana iki byerekana ko atunga imiryango ahubwo arayitandukanya none si yavuga ngo ntabwo yakiyunga nanjye ngo ndaciriritse hari ngo yunga bameze bate yo aba yungana oya urabona Karegeya bamugira umwunzi mu bantu akajya kunga abantu ikibazo avuga ko wowe ngo agerageza kubwira ngo ni wumve ngo abari kukugira inama yes aranyumva ambwiye kangaze twahuye kangaze ngo uri kuvangavanga umwuga dore ikintu cya mbere Karegeya ubwe buriya akibona umuriro watangiye kwakira kuri kamera kuri social media akivuga ariya magambo Theo yavuze ariya magambo nawe agahita ahuka akayavuga agashyigikira ibyo Theo yavuze nyuma yaho yaza kubona narekuye rokete bombe nayirekuye yari guhita avuga ati ari kwandika ati sorry sinakurikiranye ibiganiro neza ariko ndifuza ko duhura nk'abantu b'abagabo uwo ni wa muntu wunga abantu ni wa muntu utanga ibiganiro byo kunga imiryango ariko ndifuza ko twahura none ikindi kigeretse rero
Oswald Mutuyeyesu Oswakimu yari yambwiye ati nzaguhuze na Karegeya mbahuze atwo rifuza kubunga ndabwa ni jewe ntacyo bintwaye urabyumva kandi yarabimubwiye yego no mu kigano Karegeya yarabivuze ati n'ubundi hari umuntu rero araciyeho na Oswakimu ejo yabisubiyemo atoni jewe ati kare ati woni jewe agomba kubahuza nuko ubwo barananiranye ibyo rero icyo gihe iyo uri umuntu wunga w'umwunzi ushakisha imbinu zose ushaka inzira zose zatuma ibidashoboka bishoboka ibyananiranye bikunda agasozi k'intahanurwa ngo kahiye abagabo babireba icyo gihe rero nibwira yuko Karegeya nk'umuntu wo muri mediation ukunda mediation yagombaga kumva mediation asabwe na Oswald Mutuyeyesu hanyuma rero mediation icyo gihe ari kugenda neza nkamwereka ibibazo yateje nanjye nkamwereka ibyo nazanye wumvishe ukuntu yavuze uyu nguyu uwo ngo uri kuvuga Karegeya Oswakimu yamaje ati ese ubundi waretse nkabahuza mu kiganiro nkabahuza muri kumwe aravuga ati njyewe rero buriya byarambabaje cyane kuba twarahuye nunguye atari kubutaha numuza nawe niteguye nzamwambika ubusa ngo azanyambika ubusa ngo azanyambika ubusa Karegeya ngo yiteguye kukwambika ubusa nimwongera guhura arije nawe se wakambara ubusa yabarinde kandi ari buzabukwambika amajwi arahari kandi bidashoboka yakine twumve arahari ngo azanyambika ubusa yakine kandi wabyumvishe ngo azanyambika ubusa yego rwose Karegeya yiteguye kukwambika ubusa azaza yikwije yambaye ipantaro idatondorotse ku mifuka wabyumvise neza azaza yambaye ipantaro itadodorotse ku mifuka azaza yajyanye ikote muri dry cleaner rikeye nisa neza wabyumvise neza kubera iki hanyuma rero noneho ishati neza neza yayiteye ipasi imeshi idafite ubuki icyo twita ubuki kwikora nyine baza wumve azagira ubuki ariko oya nyine ubwo ndibona muteguza uko azaza yambaye icyo gihe niba yavuze ko azakwambika ubusa ko azanyambika ubusa noneho jyewe nanjye uzawiteguye kwambara ubusa noneho jyewe nanjye tuzahura nanjye najyanye imyambaro muri dry cleaner nkuko n'ubundi twahuye nayo ijyanye dry cleaner yego we bigaragara ko atari yavanye ikote muri dry cleaner duhura nagwa ibira nago ibyarama nago byasaga neza se nyine urumva yego ari ushobora kwitegereza genda ndi no kubareba video yanyu ngo ndi kwireba ho rwose n'abanyamakuru baza wumve we birashoboka ko yaramaze iminsi mirebire cyane adaheruka muri dry cleaner yego nk'umuntu w'umusaza uba uri mu zabukure ntacyo mbese ni nkaho uri kuvuga nka bya bindi byakaza uko atakarabye ikote rye niryo ryari rifite ikibazo nyine nakubwiye ntabwo ikote rye ryari rifuze ntabwo ryari riteye ipasi muri dry cleaner rya se itise ntiyari iteye ipasi ipantaro ntiyari iteye ipasi hanyuma hari n'igihe buriya umuntu ashobora kuba amaze igihe ufite umwambaro nk'umwe ibiri ngahe gutyo ufite ibyambaro ushobora kugira imyambaro myinshi ukagira uwo ukunda ariko wa wundi ukunda ukaba ufite nk'ikibazo ntubimenye udodorotse n'urugero ukambara nk'ipantaro idodorotse n'urugero ariko wanza aramwitegereje cyane wanza aramwitegereje cyane oya we ntabwo byari bimuriho we ntibyari bimuriho ariko hari undi nabibonyeho twari twegeranye hafi aho na Karegeya okay ngambwira rero mbwira nta kibazo we ntabwo byari biri kuri Karegeya kugira ngo muzahure ngo azaza ameze ati tuzahure yambaye costume idasa niyo yari yambaye yambaye ishati idasa niyo yari yambaye yambaye inkweto idasa niyo yari yambaye yambaye isaha yo nta kibazo n'umucongo nta kibazo n'ubwanwa bw'umucongo nta kibazo ariko costume azabe yayihinduye yego maze n'ishati izabe yahindutse n'inkweto izabe yahindutse kandi ipantaro izabe iteye ipasi maze bigenda bite rero hanyuma tuzahura icyo gihe uwo munsi azanyambika ubusa nyine tuzareba uko nyambura ubusa ko tuzahura nanjye nambaye isuti cyangwa se mo kimwe tudahuriye ariko biterwa naho duhurira hariho dushaka guhura nambaye koboyi nambaye na timba nawe ashobora kuba yiyambariye supesi nantuze
na koto cyangwa se n'itise birashoboka, cyangwa yambaye made in Rwanda birashoboka. Hanyuma icyo gihe rero kunyambika ubusa nta kibazo, n'ubundi byahi bifurirwa mu gikani bifurirwa ku karubanda. Buriya rero icyo gihe ahubwo ibyo byahi icyo gihe yaza kumbwira ati reka tuzabifuriye mu gikari, none icyo gihe twari kuzafurira ibyahi mu gikari nka mumesa na bakamesa. Uzamumesa nakumese nicyo kintu umusubiza. Urumva icyo gihe azamesa, yego, asiga isabune, asiga amavuta, yego, andere na parufe. None nanjye nzamumesa, musiga isabune, mukarabye isabune, mutere parufe, mwambike neza, kwa ngo uzamwoza. Nzamwoza, hanyuma mwambike neza. Uzafata umwanya woze Karegeya. Mwoze, urabyumva neza. Urumva wazaba yamaze kunyoza, kuko ntabwo wakambika ubusa umuntu ntabwo wakambika ubusa umuntu utasi. Wabyumvise neza. Ubwo rero nabunyambika nanjye nzabumwambika. Hanyuma niturangiza noneho twozanye, nitumara gukaraba neza, twambare duterane parufe. Wowe na Karegeya duterane parufe, muzogana. Uzafata Karegeya umujyane muri dushe, umukuremo, dushobora no kujya muri pisine, kuko urumva niba avuze ngo azanyambika ubusa, azambara ubusa nanjye bwambare, twambara ubusa twembi, hanyuma turebe ahantu twogera. Hanyuma noneho ahantu twogera, imbyiro zituriho zose, zaba izo ku rurimi, zaba izo ku mutima, zaba izo ku isura, ibitekerezo mu bwonko, ku mutima, byose tuzabikarabya uwo munsi biki. Noneho tugaruka tubwira abantu bo kuri TV10 no kuri social media, tubabwiye ngo rero buriya twagiye ahantu twambara ubusa, turoga turatsiritana, tumaze gutsiritana nk'abagabo, hanyuma twarambikanye, tumaze kwambikana duterana parufe, nyuma yaho twanyweye akantu, turya n'akantu, hanyuma rero turata, hanyuma duhita dutatura amahoro. Ibintu ni amahoro, tumeze neza. Wabyumvise? Kandi icyo gihe n'amagasha azaba ahari, yego, na papa azaba ahari. Muzajye muri babiri se? Muzajye no magashi na papi bo ntabwo ibyo babirimo. Oya, umuhuro wanjye maze uvuze umuhuro wanjye na Karegeya ndawushakamo papi, kawushakamo magashi, umugiye bo batazaboneka. Nyine urumva umuhuza noswa kimu, ibyo byose byo gukaraba no kozanya no kwambara no kurya n'ibiki byose noswa kimu, uzaba uturi hagati niyo musifuzi. Wabyumvise? Ariko ndashaka uswa kimu asifura umukino wa Pasaclote na mwarimu Karegeya, hanyuma na Fande Magashi, hanyuma na papi, wabyumvise, na Jean Paul Nkundi neza. Aho rero bwana Uswakimu, niba unyumvise neza, uwo muhuro nushobora, kandi nzi ko ushobora byinshi, ugira kuri byinshi rwose. Uswakimu yewe uwo mukoro ndawumuhaye. Karegeya uzamurya akantu naza n'imikino. Oya, kantu ni inkoko, tuzarya akanyama. Ntujya mu bantu bavuga ngo hano umuntu yabona akantu arya sha, hano hari akantu umuntu yarya. Tuzarya akanyama, hanyuma nikaba karaye niziba zarafungutswe amabagiro y'ihene bikunda, hanyuma cyangwa se inkoko zo ziremewe nuko, cyangwa isamaki. Yego, ubwo rero nabyumvishe, narasobanukiwe cyane. Ariko kandi mu gihe yahitamo umujyo n'ubundi wo gukomeza kwikorera ibiganiro biyoboka kwa Sibomana n'abateo bose, ntabwo uwo muhuro ntabwo twawukora. Karegeya we uramugorora mpaka agiye. Ese ko yavuze ko ari uri kukugorora kubera ngo ukora amakosa muri uyu. Buretse waze wumve se